Ibwira abantu gukanda akanyenyeri, abayikunda n'abatayikunda, n'ubundi uwakwanga yakwanga rero. Usize nk'uruki musuzi iyo ndirimbo ndababaza. APR twanga urakabura ijambo kandi ubura ijambo. Skol iri mu Rwanda kubera Rayon, ibintu ni magi. Bakuramo 75, ni imibare iri gukora. Mbese Amerika ko yateye Irani, yari izi ko Irani yateze ibibazo nk'ibi? Uretse gato nyine. Wari wabona abafana ba APR? Uretse nyine gato, uretse gato wanze nyine. Impamvu mudaserebura ni iyihe yimbaze? Uretse gato. Mbaze imana. APR APR twanga dukunda. urakabura ijambo kandi ubura ijambo. Uzi kwamamaza. Ibikoresho byiza ahubwo mu gihe by'ubwubatsi. utagukoresha aba afite ikibazo. Gloire Trading Limited. Good tiles, good price. Ibihe byiza, mukunzi wacu udahwema gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Nkushimire ku nkunga ukomeje kugenda udutera ukora subscribe. Niba utarayikora nawe dutera iyo nkunga. Nicaye hano kuri Great Hotel, ndi kumwe n'abanyamupira, aba Rayon babiri ndetse n'umu APR. Tugiye kuganira gatoya kugira ngo nabo bicaye baganira. Ndavuga ni kamba profite mbatunge kamera. Iki kiganiro rero ngiye kuba ndi kumwe na Hope Sport, ngiye kuba ndi kumwe na Ukwizera Hardware, ngiye kuba ndi kumwe na Kwizera Shop, ngiye kuba ndi kumwe na Raguruwari Trading Limited, ngiye kuba ndi kumwe na Rujama Phones Shop. Niba ushaka telefone nziza, nta handi ukwiye gutekereza, ni muri Rujama. Ngiye kuba ndi kumwe noneho na Emiri na moto ya Sipiro. Bose ngiye kuba ndi kumwe nabo muri kiganiro. Aba bose nsoza ndaba ndi kumwe bose, mba ndi buze kubasobanurira ibyabo. Ndaba ndi kumwe na Berry Shop, ahantu wakura ibiryamirwa byiza. Ngiye kuba ndi kumwe na Cyubahiro Tech. Ngiye kuba ndi kumwe na Heroes Coffee. Abazagira Rubavu ndaza kubabwira ibyabo. Noneho by'umwihariko murabizi ko Rayon Sport na APR kuva ejo umujyi wa Gisenyi baraba bawufashe. Nta handi rero, Classic Bistro kwa Karaveri ni ahantu ukwiye kurara, ni ahantu ukwiye gusohokera. Reka rero mbanze nganiriza aba banyamupira. Marayi, ukibona Skol yanditse ririya tangazo, ni ibintu wafashe gute? Kuko bamwe hari abajya bavuga bati Rayon Sport yubakiye izina Skol, abandi bakavuga ati Skol ibi bakangisha ko ifite ikibuga, Rayon Sport tuyirekuye ntiyabona aho ikorera imyitozo. Okay, inshuti yanjye, wijya muri shyiraho mikoro byinshi. Neza. Wijya muri byinshi, uri umunyamakuru twubaha. Ibyo kuvuga ngo nkibona ngo riratangaza, ngewe nabifashe nk'ibintu biri aho ngaho by'ibihuha, ntabwo nabyemeye. Ariko bibaye ari byo, nabigusobanuriye, nanabikubwiye mbere. Bibaye ari ibyo sha, Skol yabihiye twebwe. Ibyo kuvuga ngo tuzongera tuzenguruke, ngo tujye kuri Marara, tujye nahe, twanasubira i Nyanza, shumi yanjye. Ariko mugaca agasuzuguro. Ariko tugaca agasuzuguro. Kandi ikindi cya kabiri ni ukuri kw'Imana, n'abantu bose barabizi, n'abayobozi, nubwo babyirengagiza. Skol iri mu Rwanda kubera Rayon, ibintu ni magirirane, ni ukuri. Nta muntu wari uzi Skol. Skol wari uyizi? Twari tuzi Bralirwa twebwe. Skol, ntutekereze ko ngewe nyinywa ari uko nyikunze. Niyo mpamvu njya nkubwira ngo nywa Skol, ntabwo nywa inzoga. N'abandi bose, na Kamananga yinywa kubera diyabete arwaye. Rero Skol niramuka yongeye kutwihena, hari igihe yigeze kubikora, iratuzengurutsa, igira gute ngo tuyongere Mujya za Rugende, mujya ku Tujya za Rugende, Ruyenzi, mujya kuri ku Ruyenzi, malariya. Tujya ku Kinyoni, tujya kuri malariya hose. Niyongera kudukora noneho mu jisho, iracomoka, Rayon Sport isigara ari Rayon. Rayon Sport ni ikipe y'Abanyarwanda. Kamana, ubu aka kanya umunyamahanga wagera mu Rwanda akabona Rayon Sport yakinnye, akakwegera akakubaza ati: "Se Rayon Sport ni iki?" Rayon Sport wayimubwira gute? Namubwira ko Rayon Sport ari ikipe y'Abanyarwanda, yego. Ubwo se yaba icyo gisubizo njye ntabwo kinyuze? N'uyu ni Umunyarwanda kandi yambaye jezi. Mbappe. Ibyo ntibindeba. Njye navuga ko Rayon Sport ari base y'Abanyarwanda, ni ikipe itari Wakongera ko ari ikipe y'Imana, ukongeraho ko ari ikipe ikunzwe. Ikunzwe y'Abanyarwanda. Hejuru y'Imana hakunzwe Rayon. Hari ikindi? Dendo. Empowe. Rayon Sport igize gutya isohoye affiche. Y'umuheto. Ubu njye kubera iminota mikeya mba Erega mfite. mwana wa mama, uretse wibaza dendo kuri icyo kibazo, nitwe tuzakira iriya derby. Ubanze ngewe Uretse Gusohora gatoya. umuheto. We niwe urahita ukurikira. Sawa. Ni ukuvuga ngo njye kubera mba mfite iminota Uwo muheto nta kibazo. kubera mba mfite iminota 10, ndashaka gukubita mbangura Niyo derby, mpamvu tugereho wemera. tugere ku Ubundi Mavubi. Ni wowe wacu. Niko. Umutima. Rayon Sport igize gutya Yari nyine. izabakira ku itariki Tuzabaha ibyanyu. Ni 2 n'4, 2 z'ukwa gatanu. Hasigaye iminsi igera muri 15. Igeze gutya isohoye umuheto kabisa. Abafoya. N'ibiciro uyu munsi byagiye hasi. Bukeye muricecekera, muratuza, muhita musohora indi y'ibifaru. Ibyo byamaze. Bimeze bite? Twashatse kubereka ko ibya kera byavuye kuri pause. Ibintu by'imiheto ni ibyo ku bwami. Ubu ngubu turi Ariko twebwe turi ubu ngubu ibintu by'imiheto ni ibyo ku bwami. Urumva Rayon Sport, niyo mpamvu bavuga ngo yari inka y'umwami. Twaramaze, twayiriye ari iyacu, ntabwo twayibye. Kandi rero ubu Ntabwo ngubu twayibye, turi mu twayiriye gihe ari iyacu. cya repubulika, tuyoborwa n'abaperezida, nta by'ubwami buhari. Rero ni bya rokete twebwe dufite. Ako ntabwo wakora Ibibombe ibyabayeho. ntabwo wazana umuheto imbere ya bombe. Shumi yanjye. Ubwo rero Ibyo bibombe muzabizana mu Rwanda, ariko hanze y'igihugu nahise muzajya nyigereranya mugerayo n'ipusi mutaho uw'inyera iri kumwe y'abahizi. n'ingwe. Ipusi n'ingwe se wabigereranya? Rayon Sport ni ipusi, ingwe ni APR. Ipusi ni wowe wagicucu. Marayi. Wese reka nkwereke Cyishimo. Ubu bintu byose byo muri iyi minsi ni imibare. None se ahantu hose ni imibare? Ni ukuvuga ufata zeru ugakuramo 75, ni imibare iri gukora. None se Amerika ko yateye Irani, yari izi ko Irani yateze ibibazo nk'ibi? None se si imibare iri gukora? None se Uburusiya ko bwavuze ngo burafata Ukraine mu minota y'ingahe mu cyumba kimwe? Ikipe yakuye igikombe Imyaka hanze. 5, si imibare si iri gukora? Ubu rero umuvare wa Dendo, ibintu byose ni imibare, ibintu ni imibare. Ku itariki 2 murayigaranzura. Ayiwe. Uwo munsi muzaba wanarongoye marayika. Twakoze ubukwe, ariko ubu tuvugana ibintu byose biri mu mibare. Weretswe mani. Ni imibare. Kamana, ikipe ya APR ubu imaze kubashyiramo amanota Hakuramo agera amazi ku ikipe ya 9. APR iriya niyo yatwara igikombe cy'isi, kutayibona iserebura ko ari ibisambo ko n'ubundi baba bazi ko ibyo batwaye batabikoreye. Niyo mpamvu nakubwiye ngo n'imodoka bafite bayitijwe na RDF. Ibyo rero byo kuvuga ngo iki gisenze cyavuze ngo Rayon Sport ngo ni ipusi, ipusi ni wowe. Ahubwo mwebwe muri n'injangwe, injangwe n'itarara mu rugo muri nturo. Ariko Twe twazanye CECAFA, ntabwo turi ipusi 10. Jya uganira neza. CECAFA imwe, twe dufite 3. 3 zayo zanditswe he? 3. Zanditswe he? Nabirebye. Ariko namwe ngo nizabere Tagwa. ngo niza Ni ibyabaye tutazi. Byabereye he? Niyo mpamvu mwe Byabereye he nyine? ibikombe byo mu Rwanda Mwebwe mwiba murutwa na ntabwo Farafa. mujya muserebura. Niyo Atarakira mwatwara Twebwe igikombe turaserebura. birarangira, ariko Ahubwo vuga ngo ceceka. imiserebure yacu Ituze. kandi ntabwo tunyara mu muhanda, icyo ni icya mbere. Kanyara. Icya kabiri, twebwe ntabwo twebwe guserebura kwacu Mwebwe muri bande? twigaragura mu muhanda. Bande bigaragura Ntabwo mu muhanda? twebwe dusinda Na mu Bibiliya muhanda. iravuga ngo nimba wishimye uririmbe, nimba wowe usenge we. Rero twebwe rero turaririmba. Oya, Ariko reka, muririmba he? Marayi. Oya. Marayi. Mani, umutipe sinzongera gukora ikiganiro nawe. Marayi. Taka. Marayi, Marayi. Ushatse gusebya rero ngewe n'ibigwi nzi, ntabwo nakongera kuganira nawe. Uratinyutse Uratinyutse kwitaka, njye ngomba kwisebya wowe. Reka tumujyane bamukorere différence. Oya. Tumujyane kwa Muzongera Pasta kumujyana Minyoni, undi munsi, kwa man. Masasu. Mwebwe ndabizi ko mutwara igikombe nta n'inyoni itamba. Ntabwo wabona abafana batanu bicaye ahantu hamwe bari gusangira bambaye jezi za APR. Ariko twebwe niyo twatwara igikombe cya malariya, twicara ahantu tugasangira, tugasesengura. Ngo muri abakunzi Ariko bo mu bibi no mu byiza. Mwebwe turi abakunzi. Marayika. Niyo mpamvu naravuze ngo mwebwe muri abafana, ntabwo muri abakunzi. Uretse gato ngiye musubize Marayika. Oya. Marayika, niyo mpamvu Ari wabona abafana ba APR Buretse nyine gato. Buretse gato wanze unyumve. Impamvu mudaserebura ni iyihe? Yimbaze. Buretse gato. Mbaza impamvu Nyine buretse gato, mudaserebura. buretse gato. Nuko muzi ko n'ubundi ibyo Buretse nyine gato nkubwire. babibageneye mutabikoreye. Tutabikoreye kubera iki? Ntabwo mubikorera. Ntabwo mubikorera Mwebwe hehe? barabibibira, niyo mpamvu mugera hanze ntimugire ikintu mubona. Buretse musobanura aho ngaho, Marayika. Niyo mpamvu njyewe nakubwiye Oya. ngo njyewe nkunda APR. Wama urayikunda. Noneho abafana Wikunda. Uretse gato, njyewe nkaba inshuti namwe. Taka. Uzi impamvu njyewe ndi inshuti na ba Marayika? Ushaka kuvuga Uzi impamvu ndi inshuti na ba Feredina? Uzi impamvu ndi inshuti na ba Rwarutabura? Mwebwe impamvu bakunda, buretse njyewe ndi umusiporutifu nyine, buretse gato. APR ni Nyine. ikipe itwara ibikombe byo mu Rwanda itabikoreye ni. Niyo mpamvu mubitwara ntimuserebure. Ntabwo tubikorera Twebwe gute? twatwara cyangwa tugatsinda tugaserebura, ukabona mu gitondo hari abantu bafana ba Rayon Sport bambaye ubururu n'umweru bazenguruka mu muhanda, bugacya Hari bukira, discipline abafana icyumweru bakwiye kigashira. kugira. Twebwe rero APR, APR Yezu, usenga Imana wowe? Njye narayisenze. Kandi nakubwiye ngo Bibiliya iravuga ngo nimba wishimye uririmbe, nimba ubaye usenge. Kuki mwishima? Nase kuririmba cyangwa gusenga, gusenga urikingirana, gusenga urikingirana, gusenga urikingirana, ntabwo wereka abantu bose ko wasenze. Rero mwebwe mu muhanda Muri korali. Ndirimbira indirimbo ya APR ahangaha, Yiririmba. atari izacu mwashishuye. Urakoze cyane. Irava vuba. Umunyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Ibirenge iyo murebye mwiza, iyo urenze mwiza inshundura zirakwanga. APR twanga, urakabura ijambo kandi ubura ijambo imbere y'ayandi makipe. Kandi mwebwe mutwigana. Iyo ndirimbo imaze imyaka ingahe? Iyo yanyu imaze imyaka ingahe? Natwe muratwigana ngo number one nyanya shomo mujye Nese mumenya. twebwe biriya bintu byanyu muvuga ngo huhuka, nese twe turi ibihunyira. Wamaze muhugura. Kandi turi ibihunyira. Urabyivugiye, muri ibihunyira nyine, muri ibihunyira nyine. Twe tuvuga ngo huhuka. Muri ibihunyira nyine. Tuganire kinyamupira noneho. Marayi. Uzankone cyangwa ubireke. Twanga bareyo. Ntabwo batwanga. Mwanga Muri bareyo. benshi, turi benshi. Ngiye guhera hano. Kambana, dutuje, tugiye kuganira kinyamupira. Ntabwo twatuza turi kumwe n'uyu mugabo. Niyihe ndirimbo abafana ba APR bajya baririmba ikagukorogoshora ukavuga ati Kambabaza niyo ngo ivuga ngo twanga bareyo. Twanga bareyo, ehe. Ngiye burya sinjya kwana. Indirimbo abafana ba Rayon Sport baririmba bavuga bati: "Iyi ndirimbo irankorogoshora piyo nyumba." Marayika yaririmbye iyi ndirimbo bajya baririmba, indirimbo iyo ayiririmbye ahantu hose n'abandi niyo naba nabyaye. Sha banza Indirimbo Rayon Sport ifite kabisa abafana baririmba Iyo ukavuga baririmbye ati ngo yewe we. Iyo baririmbye ngo igikona, ngo ya ndirimbo Mu mateke Oya. y'imbuga. Oya. Wagikona. Oya, ngo wagikona we. Buretse, Ngo wagikona we, waba usize nk'uruki musu. Iyo Urabizi. ndirimbo ndababara cyangwa ngo umva, ndababara nkumva najya. Wagiye, Mare, indirimbo APR ijya ibaririmbira ukavuga ati: "Indirimbo sha, nubwo ntayifana ariko baradukorogoshora," ni iyi? Uzi iyo ndirimbo imbabaza kandi, ariko oya, buretse, oya, ntabwo ariyo. Ngewe iravuga ngo tuyangira yuko isabiriza, ibwira abantu gukanda akanyenyeri, abayikunda n'abatayikunda, n'ubundi uwakwanga yakwanga reyo, twanga reyo. Iyo ndirimbo irambabaza, sinjye kwirarira, ariko n'ubundi barayidushishuye. Yaravugaga ngo tuyikundira yuko itagira umupaka, abana, ibikwerere n'abasaza, abahinzi, abayobozi n'abacuruzi, abo bose n'abandi bakunda reyo, dukunda reyo. Bo rero barayihinduye, baravuga ngo tuyangira yuko isabiriza. Noneho rero wowe iyo muririmbo ukavuga ati: "Turabakomye," ni iyi? Ngewe iyo ndirimba nkumva ndabakomye fresh, kandi ngiye no kuzayisohora nashyizemo ibindi bitero. Iyo ni ukuri kw'Imana. Indirimbo ndirimba cyangwa turirimba twese nkumva turabakomye, ngiye no kuzasohora ikabakoma fresh. Iravuga ngo wagikona we, wagihanya we, wagisambo we, waba usize nk'uruki musozi, aho ni waba ugiye wari ruvumwa, amakipe waribye, abasifuzi uragura ngo urashaka amadolari, none byose urabibuze, sigara ku rugo, wagipfusha we, wagihanya we, mwabisambo mwe, uko kose. Dusoza rero. Nashakarire ngewe se ko yatutse iyanjye narize. De. Ikintu ikipe yawe ukababara, njyewe ugatuka iyanjye. None se njye kuki nyine wayitutse nk'ababara, ukumva ko iyawe nayisingiza kandi iyawe nayikunda? Man, never, never. Oya, ni agasikoro, ntaribi. Sikoro nimba itangiye kudusuzugura ukaba uri kuyinywa wiyongeza. Ubu tugiye Wiyongeza. gusoza kugira ngo tugire umwanya wo kujya gushyigikira ekipe y'abangavu y'Amavubi. Cyane. Ino weekend rero mugiye kongera muhurire i Rubavu. Etincelles irakina na APR n'ubundi bafitanye imikino igera muri itatu. Bo bazasubira kuwa gatatu. Kuwa gatatu baza batazanagaruka i Kigali. Bazabaha ibyabo. Marayi, aho shampiyona igereye hano, APR imaze kubatambikamo amanota agera mu 9. Dutambika si. Urabona bishoboka ko mwazayakuramo? Reka nkubwize ukuri. Niwumva Rayon Sport, uzumva ikipe y'Imana, sibyo? Reka rata nkubwire. Rayon Sport ni ikipe y'Imana, ikipe ya Bikira Mariya. Ngewe rimwe nigeze kukubwira ngo Bikira Mariya niwe wabyaye Yesu. Yesu yakinnye mu academy ka Rayon Sport, abantu bamubambye ni ibikona. Niyo mpamvu rero, man, nta kidashoboka. Yarapfuye arazuka, mwari muzi ko azazuka. N'ibi rero by'igikombe, Imana ishobora kugira ukuntu icanga irangi, ikabifafanya kwa kundi, ikakubita hirya no hino, igikombe tukagitwara, kandi byagutungura. Dusoza, Dendo, amateka Rayon Sport ubu ubona ifite, muvuga bati aka gahigo wakampa tukagakuraho, tugaca agasuzuguro, ni aka? Tugenda dushwanyaguza. Nshaka nkubwire, mfana, nkunda APR byo gupfa. Njyewe nkakunda n'abafana ba Rayon Sport kubera ukuntu bishima. Natwe turagukunda, nanjye tukishimana, sibyo? Wowe uri Rayon umwana Sport, mwiza, shumi yanjye. Rayon Sport iyo yatsinze irishima, buri Abafana bose munyarwanda bamera wese, buri munyarwanda wese ahantu ari agahita amenya ko Rayon Sport yakinnye. Tujye tuvugisha ukuri, tujye ibintu nyine, imbwa tujye tuzivuga mu mbwa, ihene tuzivuge mu mazina yazo. Rayon Sport yatsinze, buri munyarwanda wese amenya ko iyo kipe yakinnye. Sha mugabo, Imana Sibyo? izaguhe kuramba. Ariko nk'imbere y'Imana yo mu ijuru, nubwo nafana Rayon Sport, njye ndi umukunzi wa APR, ariko iyo batsinze, Abafana bayo, urabyumva, iyo batsinze nyine bayibuza. bakishima, sha nanjye mba mbona nta kintu bintwaye, kuko njyewe marayika yishimye se bintwaye iki? Amasaha Turahanganye kuko kubw'ikipe tudahuje. Ariko mu buzima Ariko mu busanzwe buzima turi busanzwe, abantu. marayika niba yishimye, njye mba numva nanjye nezerewe. N'ubundi ejo Ku Mavubi. Ejo turaba turi i Rubavu, nzongera mba hosting gutya twicaye ku mazi. Dusoza noneho, akantu ka nyuma nikaba buri muntu wese nzamujyana muri Hope Line, afatemo ikintu kijyanye na siporo ashaka. Kamera hano kwa Kabananga, ku itariki 2, hagati yawe na APR bizarangira gute? Umubare w'ibitego utagiye kubara nibiba Vuga vuba. Nibiba Nibiba, kameramani. Muvandimwe, Imana yo mu ijuru iri hagati y'abakuru 24 ibibyumve: cyaba igitego kimwe, cyaba igice cyacyo, Uravuga. cyaba iki, Rayon Sport izatsinda APR. Bingahe nyine? Ndashaka nibiba njyewe Ntabwo ndisize ku bitego, ariko bazarara bababaye. Bingahe, Dendo, ku itariki 2? Rayon Sport nzatsinda ibitego 2-0. 2-0? Yego. Nibiba tubivuze mbere, Hope. nzakujyana muri Hope Line Sport, ufate ikintu kijyanye na siporo. Urakoze cyane. Marayi, bingahe ku itariki 2? Ngewe ku itariki 2 ku Mahoro, nubwo bajya bavuga ngo twahaburiye amahoro, ariko nabo mu majyepfo i Huye barayahaburiye. Ngewe rero ni ukuvuga ngo nibiba uzanjyane muri Hope Line. Cyane. Bampa ibyanjye. Ni ibitego 2-1. 2-1. Bya Rayon Sport kuri kimwe cya APR. Reka nsoze mvuga nti reka mbashimire cyane. Udushimire. Ubu Turirimbye tugiye akaririmbo k'Amavubi. Turakaririmba nyuma. Ubu tugiye Rwanda ejo yacu. Ejo turerekeza mu karere ka Ejo Rubavu Rubavu. harabahaye. Reka nkubwire ko wowe musiporutifu uri gutekereza kugira Rubavu, Classic Bistro imbere ya Zigama CSS ku Mureyo, Kwa Karaveri, inshuti y'abasiporutifu, Inshuti y'abasiporutifu. niho hantu ugomba Yes, kuzasohokera. Esperanza sha. Niho hantu ugomba kuzarara, niho hantu ugomba kuzakura ibyishimo. Niho hantu Hazaba ugomba hari kuzanywera abahosta, akantu. hazaba hari abantu batandukanye, bateta bazaba bahostinze, bakoko bahari. Bazaba Rero bahashya. n'ahandi ukwiye gufatira ifunguro, ntahandi ugomba kuzasohokera. By'umwihariko ejo ku mugoroba tuzahahurire, tuzaba turi kumwe na moto nziza za Sipiro. Sendege Emiri arari kukuguha moto Sendege nziza wacu cyane yubahwe, boss za wacu, Sipiro. yesa. M1, M2, ni Yesa. ukuvuga ngo moto uri kugurira iwacu, ubu twashyizeho discount, 150,000 twabikuyeho kuri moto uri kugurira iwacu. Dukora hano mu Giporoso, opposite ya Hilltop Hotel. Reba hakurya yawe, urabona ibyapa byanditseho Sendege Emiri, uze tuguhe moto ku giciro gito cyane. Murambona mu ishati nziza cyane ya Rujama Phones Shop. Niba uri umusirimu, tugeze mu isi Warasengeye y'abasirimu, cyane. nta ukwiye kugurira telefone nziza ni muri Rujama Phones Shop. iPhone, zana iyo ufite dukore Nanjye ejo bundi top up. narayiguze, Urumva, man. telefone nziza, accessoires zazo byose, ahandi ni muri Rujama Phones Shop. Ushobora no kuzana makeya tukagukopa, Tukagukopa, cyane. ukajya ugenda utwishyura, ariko ugatunga telefone nziza cyane. Banyamahoteli, bantu mushaka kuryama neza, kimwe cya gatatu tukimara turyame. Berry Shop irahari kuguha ibiryamirwa byiza, amashuka meza cyane, amakuvureri, amasupanete, imisego, buri kintu cyose kijyanye n'ibiryamirwa ni muri Berry Shop. Hamagara ino nimero, aho uri hose turagukorera delivery. Sha, Kwizera uzi kwamamaza tu. Ukwizera Hardware. Mbabarira nkubwire, Ukwizera Hardware uzi kwamamaza. Ibikoresho byiza Ahubwo mu gihe by'ubwubatsi. utagukoresha aba afite ikibazo. Ibikoresho byiza by'ubwubatsi, iby'ubuhinzi, iby'amashanyarazi, ntandi ni mu Kwizera Hardware, hano mu Gakiriro ka Gisozi ku nyubako ya Copacom. Bino bikoresho byose uri kugenda ubona, amaponceuse, buri kintu cyose Ponceuse cyose cyose, ndazizi. gana mu Kwizera Shop, arahari kukuguha matera nziza z'ubwoko bwose. Ntabwo tugikorera hano Nyabugogo kuri Beka, twarimutse, twagiye haruguru gato cyane, hano hafi ya WASAC. Uhagaze kuri WASAC ukareba hepfo yawe, urabona ibyapa byacu na matera ziri ku muryango. Uze tuguhe matera. Abanyamahoteli, banyamalodge, muntu ugiye gukora business, muntu ukeneye matora, duhamagare kuri ino nimero tuguhe matera nziza cyane. Marayika mwamubonye muri jezi nziza cyane ya Hope Line Sport. Cyane. Hope Line Sport niho hantu hambere ugomba gukura ibikoresho bya siporo, inkweto nziza, amajezi, ibyuma byo muri gym, nta handi muri Hope Line Sport. Telefone yawe yagize ikibazo, n'imigozi yo yaguye hasi, yizimije, uri guhamagara ntibikunda, hamagara uwo bita Cyubahiro Teke. Ni umuhungu w'inyangamugayo ukorera hano mu mujyi. Cyane. Aragukorera telefone yawe, iPhone, Wabwire na Tecno, nimero. akora telefone akamanuka akagera no ku itushe, wumva ubuhanga afite. Cyubahiro Teke nawe muhamagare kuri ino nimero aho uri hose. Ushobora no kuba udahari, ukahereza umumotari akayimushyira, Ni umwizerwa. akayikora, akongera akayikugarurira. Banyagisenyi rero, ejo turajya Mubwire nimero ya mama. Nimero kuri screen, dore ngiyi iri kugaragara, wamuhamagara kuri ino Sawa, nimero. sawa. Banyagisenyi rero, ejo Twaje twamanutse. Ejo turagenda mu mavunane, tunaniwe, tugize gute, aho bita Heroes Shop, Heroes Shop Coffee, kwa Kambana. Aha hantu ndahagutuye kabisa, ntahandi hantu ukihagera ugomba kujya kuruhukira. Hari agasauna keza, hari akagym, hari coffee y'umwimerere. Banyakigali rero, mujye kujya i Rubavu, namwe Banyarubavu muri Gisenyi, Batwitegure. mujye musohokera hano muri Heroes Coffee. Korera gym aho ngaho, ngwino twishyura amafaranga y'ukwezi kose, ujye ukora gym ku buntu, nushaka kawa Ubuzima ngwino. bugende neza. Noneho ikindi, niba wakoze ubukwe uri muri Gisenyi, duhamagare kuri ino nimero, turaza tugukorere coffee ihaza ubukwe bwose. Duhamagare kuri ino nimero, naho turi abizerwa na Riwizi. Cyane. Baro yarambereye inyuma ya kamera, mushimire cyane. Ariko nkubwire ko niba ushaka amafoto meza, niba ushaka videwo, muhamagare kuri ino nimero.